umuntu abaguciye amazi. None se uhita ubyumva ute se ubwo? I know. N'ubundi ukuntu nteye ni uko ubundi bambwira yuko nshobora kubasuzugura mu bwana twari twifashije nyuma biza kwanga biranga cyane hasi cyane kuko ndibuka ko nk'amafaranga ya mbere najyanye segonderi 95 narayahingiye nahingiye umuntu hariya zakase kimibyizi kubona icyo nicyo nkunda kubwira abantu ko ubuzima ntabwo ari umurongo ukoroza ngo uzabukize ugumye ukire ariko nta biryo uzi ko biri mu rugo aho hati uzunywa amazi ariko ntujye gushukurira ibiryo by'abandi bapfunyitse ukabasha kwiga se utigize ushyirikira mu gifu ibyo bintu abantu baba barigize ni ibiki rimwe sa cyangwa kabiri ati n'umwana uko arunaka yarakize ari Kigali ubu ngubu abantu bose ntibazi ko wakize niko babizi ako ni nako bimeze ndatuye narakize nyine ntabwo abantu benshi cyane twemera ko dukize twemera ko dukennye wowe kuki wemera uti ndakize naramubwira ati uyu ntabwo umuzi wowe ntabwo nakwishyuye se ariko si ubu ko twavuganye kuwa kane uyu munsi ari kuwa gatandatu uribagiwe ariko izo ni inyigisho nyine ariko uyu munsi ntabwo upfa kugusuzugura none se ubwo 2029 ni kera hashize imyaka itatu haje mu zapasava yari uzi ukuntu yari imeze icyo gihe yari iri mu rwego rwo hejuru ihambaye ntabwo uyu muntu kugusuzugura ngo akuvugisha Graciane ntumuzi akagusuzugura ubu sitari buragora Graciane buragora noneho bwana guteranya n'abantu pe abo muri famiye babona barenda kuduhamagara ngo dushyire babona nagiye gufata serifi nta ndimo gusobanura ko uyu mukecuru apfuye tumukize papa Safa niki cyakubaje mu buzima kurenza ibindi byose ni ugupfa kwa mama bitunguranye umutima urabyongera urabyo avuga ibi ni ibiki kuki ari njye bibaho ikaze mu kiganiro inkuru yanjye twize ko mumeze neza muri rusa atandukanye abari mu Rwanda abari hanze y'u Rwanda mwese mubana natwe muri bino biganiro byacu cyane cyane kuri no cano n'iby'agaciro gakomeye cyane kuba ndi kumwe n'uyu mugabo mukunda muri beshi cyane mu mafilimi atandukanye mu bihangano bitandukanye mwagiye mukunda by'umwihariko mu myaka yashize n'uyu munsi mukamo mukunda mu bihangano bigezweho afite nko kuri YouTube afite Papa Sava filimi yitwa Seburikoko n'izindi zitandukanye navuga ngo mwagiye mumukundamo niyo tugiye kuganira mu buryo bwose bushoboka ewa turavuga ku buzima bwe turavuga kuri buri kimwe cyose navuga ngo mwifuza kumumenyaho tugwikaze mu kiganiro cyacu Papa Sava murakoze cyane abenshi bitewe n'ibyo bakubonamo nibyo ari ahantu umaze gutera imbere mu byerekeranye n'ubukungu niko wahoze kera niki utajya wibagirwa by'umwihariko mu byerekeranye n'ibizihe mpinduka zabaye mu buzima bwawe kera ubwo kera ho bikaba bidatusubiye nko mu bwana twari twifashije biringaniye urumva nakubwiye ko papa yaririmbaga ari umukatejisite yaragize ate uwo muntu ntabwo aba ari mu aciriritse ukuntu ariko wenda nyuma biza kwanga biranga cyane hasi cyane kuko ndibuka ko nk'amafaranga ya mbere najyanye segonderi 95 narayahingiye nahingiye umuntu hariya zakase kimibyizi yanga no kuvamo ngo havemo nayo kuba nacumbika ko byasaga guturuka ikiyanda nzanje masoro ariko nyine ubu birantunze nyine birantunze pe icyo gihe wagiye guhinga ubona byanze neza byaranze nyine ndakubwira ngo byaranze burundu ngiye nabonaga n'amasambu icyo gihe atera niyo bayenga atareraga bari barabiroze simbizi ntabwo twezaga cyane kandi mbere byareraga ugasanga ibigori bihari ibiki byose biranga nyine kubona icyo nicyo nkunda kubwira abantu ko ubuzima ntabwo ari umurongo ukoroza ngo uzabukize ugumye ukire sese ntabwo tubazi tufata urugero rw'abantu barya wa mukobwa wa
perezida wa Angola yitwa Dos Santos umukobwa sinzi icyegeranyo naye ndimo kubona ngo ni shite yageze iryo yego yarari hejuru mu bagore bakomeye bafite amafaranga menshi ubu ari mu bakenye cyane bafite amafaranga make ariko ushaka gusanga mu minsi bizongera bikaza ubuzima ntango ari paralele gutse ugeze mu segonde n'iki cyakugoye kubona bakoze ko nashaka kuvirira imanga tayikiranza n'amaguru wowe urabizi ibyo nyibyo ahita iki umuntu yarayariye cyo gihari hari kwinzara 98 2000 twarayaryaga n'imyenda ukayigurisha ugasigarana umwenda umwe na kamambere nuko azahaguruka iri masaha 10 za mu gitondo nkaza kugera ikiyanza nka saa 2 z'ijoro abenshi wabonaga bari mu bibazo nk'ibyo ngibyo kukiniga ubundi akabivamo wowe iyo kuraje wikuraga nubwo byari bimeze gutyo ntago mu rugo babyemeraga ko yitwara utyo nubundi rwose igitsure cyahamagaho niba murimo niba urimo nasubireyo nyuma ya saa sita tukiga primaire byanze gutyo uri busubireyo ariko nta biryo uzi ko biri mu rugo aho hati uzunywa amazi ariko ntujye gushukurira ibiryo by'abandi bapfunyitse ukaza niba dutaha saa sita ukagera mu rugo saa sita n'iminota 10 ukayicara nyine uzi ko ntacyo ugiye kurya noneho saa sita na 50 ukazamuka kwa ngo saa saba ugirute ugera utangirane n'abandi wayura ariko wagombaga kuba watashye ikindi ukavuga uti se nyine hari ibintu ukabasha kwiga se utigize ushyirikira mu gifu ibyo bintu abantu baba barigize ni ibiki rimwe sa cyangwa kabiri urigasha uriga bikaba nko bimwe byutayihinganye ngo ntayikira ukayihingana to ugira gutya rero byanze kunze iyo wiga ufite inzozi wize kubwa igitsure cy'ababyeyi bakubwiye nanjye narabikundaga ariko nanjye kuko natsindaga narabikundaga numvaga mfite inzozi zo kuzaba mwarimu mwiza umwarimu mwiza wigisha bye cyangwa se nkakunda n'indamutsa kera ariko numva mu kintu nabona n'indamutsa hagera aho haza urunana noneho hari n'umuntu wigaga ino twe tutarazi i Kigali narwandikira simbizi niba yaragiye se umuntu wigiraga kwiga ibutare yari bukate za Kimironko abashyiriye ibaruwa ngo hari umuntu ngo bakunda ngo arashaka kuzaza gukina ukumva nyine kuza gukina mu runana ni nk'ukuntu umuntu ajya kuvoma ku mugezi nkumva ari ibintu hari umuntu wenda uri kutubamo kano kanya birashoboka ko atigeze aba mu buzima navuga ngo bw'amagorane bugoye akumva nyine ibyiza ntabwo bibaho iyo uhuye n'umuntu umeze gutyo cyangwa wahuraga n'abana bameze gutyo wumvaga umeze gute uyu munsi umva wabwira iki wumvaga barahiriwe kandi nawe ubaho ubuzima bw'undi ubusanjye kubarenganya ngo kuki baryaga gatatu twe tutariye saa sita nta muntu ubaho ubuzima bw'undi kandi icyo kintu gikora nabyo bigenze gutyo njye uko nabibonye bikora harumoni ni nk'uko nyine hari umuntu ushobora kugera mu myaka 80 adatatse igicurane undi akavuka arwaye sinezita ari mu bakire ikanga no gukira igihe ikirere cyahinduka ubwo nawe guhumeka cyangwa se hasima bakavuza bikanga kandi wowe wenda ukaba utanarya utanafite icyo wakwiyorosa wirarira ku muhanda ukazarinda ugeze imyaka 60 ibyo rero ntibyacika ku isi keretse wenda iyo paradizo bavuga ntituyigera ubwo ntabwo wakuze ufite wenda ikintu cyo kuvuga uti byanze kunze ngomba kugira icyo mpindura mu muryango wanjye niba ari ubukene nizo ariko nini udafite n'uwo mugambi nawe ngira ngo ntiwahinduka wenda si ubwo wavuga ngo ngiye ngo uko bizagenda kose ngo nge nzakire nzahinduke ukajya usura iwanyu se ubasanga bambaye ubucocero hano ntabwo ari nk'hariya hirya ngo baba baragwaye ibyawe ku myaka 18 ngo woshe igenda ntabwo turagera muri ubwo buryo bwa new created families ubu buryo buri muntu wese aba nyamwigendaho kandi ubu bizi ko ese ubundi bita usibye shitani ugira nabi ubwo twarigaga ntibacishemo ngo bagurishe iterasi aho bahingaga ugasanga bagurishije iterasi ahandi baragenzi yuko n'amaterasi yageze hagashira hagasigara icyo twita ingarigari ahandi urugo ruba rugomba kuba ruri n'aharukikije uziyo urangije ikintu uhita wibaza naho hantu
wahagaruse naho hantu kuvuga utanu batanze kugira ngo nige bakaba batabona naho bamene bishingo nicyo kintu waje kwagaruza se naragerageje se ntago haba hose nawe urabizi ni iyi Kigali tubamo ariko naragerageje mbwira iyo ugeze bafa mu rugo aho waciye umwe kumuri cyage cy'ubwana cy'ubuto bwawe n'icyo uyu munsi utajya wibagirwa ugereranije n'ubuzima none uyu munsi urimo nyine iyo magiye ndahibuka rugina ni he twavomaga hehe inkoma ati baterura bajugunyari ufite nka santimetero imwe nibande bigeze kugukubita wabaye uwa mbere babanye banyuma kandi wiruka guhunga nibande wenda nibari akayoga kabonetse basindaga barwanaga ko twari dutuye no ku muhanda byinshi nibande se bavugaga yuko bitazakunda cyangwa se nibande mwabasangiraga ni wanyu cyangwa bayisanzuraga nyuma bipfuye bakavuga bati mugende hari umugihangano uvuga uti ati n'umwana kwa runaka yarakize ari Kigali ubungubu abantu bose ntibazi ko wakize niko babizi ariko ni nako bimeze none se ubundi ndaganye iki icyahese nitunze ndatuye narakize nyine ubwo buzima bwose bwakwigisha iki kuba mu buzima bw'ubukene ukanumuzima none ubw'umukire bwanyigishije ibintu bibiri by'ibanze ubuzima bw'isi ntibugororotse ikindi ntawigira nubwo abantu iyo warukize ugakena bamwe bakuvaho ariko ntawigira aho ushoboye rero uzafasha abandi nabo babashe gufasha ababo nabo bazafasha abandi nge niyo principe ngenderaho ni nako nkorana nabo dukorana ntago ngukoresha nguze ugume kwa papa saba mere nk'umuntu uri kugukandirayo ahubwo ibintu naguhaye uroye hari aho byakugeza niba bihaga kugeza se hari uwundi wafashije nawe ngo bimugeze ahandi nuko ngiye nkora ibintu byanjye ntabwo abantu benshi cyane twemera ko dukize twemera ko dukennye wowe kuki wemera uti ndakize nize by'uko nazamutse by'uko azamutse hari aho wavuye ikindi nkize ko nta kintu nishinja cyangwa ngishinja undi ko atankoreye iki kuri ubu ngubu ntawe ngishinja ahubwo njye nakwibaza uriya nzi kuki ntacyo namufashije njye nicyo nakwibaza ni uko nkize rero ntago nawe iby'imitungo se umuntu w'uruganda aje cyangwa hano hantu turi akaza bakavuga ati ninde ukize muri twe avuga ngiye yego ko mu myaka 50 nzaba nagushyikiriye mu myaka 50 iza kandi ugasanga wenda yavuze ati turacyashakisha ntacyo turageraho mwana wanjye uzasanga nkira urumva ariko ku rwego wari uriho si urakiza ariko si ubundi ubwo ni iki cyaruta kuba abantu bose bakuzi banakubwira baguhamagara bati ibintu ukora uri umukozi uradushimisha ukomereza aho nyagasani ni cyo ubudakiza ubundi ubwo ngubu gukena kwa mbere ni ukunyura ahantu bakavuga ati iyi ntore iyi umusega ingegera urumva ukumva buri muntu uwo ari we wese arakuvuma bitabujije ko hari umuntu ubikorera icyo ati baza namvume nge ariko ngiye uko umutima wanjye ubyakira ni uko gukira nge numva kumva nahura nagera di kavuga bite grace ni byiza abantu urakora kabisa komereza aho ngaho nkabura n'undi yegusha ebana umwana wanjye yarambwiye ngo musigaye mukina yego kabisa hari icyo bidufasha ibyo ni ibintu bikomeye cyane ariko grace byanze bikunze iyo umuntu ari mu buzima navuga ngo bwo hasi hari ukuntu ujya gutya bakagusuzugura bakaba bakubwira nk'amagambo atari meza nta muntu wigeze kugusuzugura cyangwa ugeze kugukora mu mutwe bitewe n'uko wenda utari mu buzima bwiza nubwo ariko babigukora nta birenze icyo gihe nta kintu ugiye wibuka se ndabyibuka baba ari n'uwankubise ngo ntabwo nakiniye akarere kamwe ariko mvukamo nakiniye ako nigamo ashira mu macyucyucyucyu kubera kandi nabaye uwa mbere ariko n'ubu ngubu umuntu ashaka kukunyuraho akagutuka gutyo hari abantu baga bifitiye imitima yabo wagira ngo bayibumbye uko babona sinese wamukoraho ikisongo n'utari njyewe
nutari njyewe ntago byabura ntago byabura kandi binabuze nyeka yuko bita sinzi nyine imana ukuntu yagiye bivangavanga ku buryo utabonye nk'icyo kintu gishobora gutuma wongera kwitekerezaho ngo mu baromani ngo hari ukuntu ngo bagiraga babyita guti iyo mico hari ukuntu iyo wazamukaga mu buhangange tuvuge nk'ubu ngubu urazamutse wenda ubaye marishari uri gutsinda intambara wagomezaga ngo hari umuntu ushinzwe kujya kwibutsa ngo ariko wibuke kuri umuntu ako kandi wibuke kuzapfa abishinzwe ari cyo ashinzwe ngo utirara uri kubyumva ibyo bintu nuko bari babizi nyine ko bigomba kugira gute uko byagenda kose bigomba kubaho ubu rero amenye inyigisho ngenda narakara rwose ashaka kubimbwira nkakureba nk'imyoza mbese sinakoraga mu bukwe sinari nabaye igihangange umuntu akakwambura akakubwira ati amagambo uvuze sare amagambo uvuze twarayo watwaye cyangwa ukajya nyine warangije kuvuga ni wamuntu yagwaye na avance wajya kumureba akavuga ati uranyiruka inyuma ushaka kadomukuru umuntu yarabinkoze ibyo anura Paris Nyandungu se namwibagirwa kunyiruka inyuma bite kandi ubwo narangije ibyo nari nshinzwe saa 12 hakurikiraho ibyo kujya kwiyakira n'ibiki byose tugeze saa nyuri ibintu kwa Rwama hafi hari aho nari nuye niko twahitaga nyuri ibintu ndongera manuka n'amaguru mbone kujya ntago nge napfaga kwishyuza gutyo noneho sinzi ukuntu namugiye ari kugenda gutya arambaga ngo nguranyiruka inyuma ngo ushaka wiki ndaramubwira ati uyu ntabwo umuzi ni wa mwana wizihije ibirori wowe ntabwo nakwishyuye se ariko si ubu ko twavuganye kwa kane umunsi ari kuwa gatandatu uribagiwe uri ikibaho barandika bagahita ariko izo ni inyigisho nyine ariko uyu munsi namupfa kugusuzugura none se ubwo 2029 ni kera hashize imyaka itatu haje muza pasava yari uzi ukuntu yari imeze icyo gihe yari iri mu rwego rwo hejuru ihambaye ntabwo uyu muntu kugusuzugura bishobora guterwa gusa n'uko udakize bishobora guterwa gusa n'uko wenda utize hari umuntu ugusuzugurira ibyo yego uwo kuri iki kugira ngo udasuzugura abandi cyanze kunze ku rwego runaka ari nanjye wasanga hari ababizi yuko mbasuzugura nyine ubu hari nk'umuntu wanyandikiye kuri WhatsApp ambwira ati nzaza muri Papa Sava ryari najya zawe igeze ubona nyikoraho ariko nsange message yazisukiranyije wandiye sine ibyo bizashira mbese wamubwira ko utamusuzuguye sini nta munozo ni ibintu gusa bitwigisha nanjye buriya mfite abasuzuguye bajye bambabarira nyine ku giti cyawe urasuzugura ntago nsuzugura njyewe ndumva cyane byaba binasuzuguritse nkaba nagumya mbitekerezaho ukambwira nkakwihorera nyine kugira ngo hataza kugira ikindi kintu kizamuka dushyogoranye uwo muntu we akavuga ko wamusuzuguye waya ngo murebe ngo uramubwira se ngo akumve ariko wenda yaje arakubwira ngo we ngo vayo hano ngo nyine twa tuntu twawe ngo musanzwe mukina ubundi buriya ngo mukuramo iki sese ntibabitubwira noneho ukabanza ukamwihorera ukareba gutya ngo akuvugisha Garasiyane ntumuzi akagusuzugura ariko mu by'ukuri uwo muntu wamusuzuguye cyangwa byahise bikwinjiramo uravuga ute bihagarariho ubu ni bwo buryo bwiza ko uyu muntu mbona ari mukuru ko mubona yiyubashye ni uburyo bwiza bwo kwegera umuntu niyo approach afite nicyo kinyabupfura ni kwa mfata wenda iyo mbona muri ibyo ndimo gukina ukagumya ubitekereza ubundi se utangira no gutekereza nk'umuhanzi byaterwa n'iki reba noneho kanga urundi rugero twagiyeho aho hantu Rwamagana simpakubwiye mwagiye gushyingura wenda twebwe twatabaye twe ntitubabaye da twatabaye noneho turi abasitari yego ariko twaherekeje uzi kugira ngo uhite ukushumura wa muntu ngo ngo nabonye so ngo muze hano ngo imbere ngo mudukinire akantu umuntu aba aguciye amazi none se uhita ubyumva ute se ubwo I know. Witwara uturamuti bite wimenyera oya uracecekaho gato ngira acecekaho gatoya ngiye nkunda gucecekaho gato nkabanza nkakwitegereza umwanya nabona kumaze gutuza ni mwarimu uvuze ngo nacyo ariko nkaba ari ikibazo mubajije n'ubundi nkwitegereza
ntago umuntu ashobora ngo ndakubabaje se ngo ntago mubikunda se ariko namwe mujye mwibuka ibyo twajemo cyaho wagiye gushyingura reba nko kujya gushyingura nyogokuru wawe mugiye bari gushyiraho indabyo nawe ku rundi rwenda kuzenda ma certificate mbwira abo mu ubusitari buragora Gracie buragora noneho bwana guteranya n'abantu pe none se ukavuga ugatekereza uti se abo muri famiye babona barenda kuduhamagara ngo dushyire babona nagiye gufata serifi nta ndimo gusobanura ko uyu mukecuru apfuye tumukize uri gushyingura uri gufata amaserifi uri gufata amaserifi musa iyi si kweri mbese mbwira nko mu giturage wenda tuvuge nko ku ivuko cyangwa n'adatari ku ivuko ntaho ujye nyine ugasanga batangiye kukumenyera wa mwana iwacu wa mwana wacu utwo tuvuge ntabwo bikunda cyane kubera ko bazi ko ncecetse mu gamake baranzi kuva na kera ahubwo byamba wahandi kuko ahandi ushaka gukubita mu gasantere udusantere tumura tuzi hari abantu baba baninywereye utwo tuyoga tumeze atangira kubwira yenda kwemera ubundi akagufashe nko mu mutwe imisatsi arayikuje umwandi kumwe nawe baratunoshe hariya rusororo twashyinguye uyu mupasiteri y'umana baratunoshe dutabarwa n'abantu sinavuga se mbese ugeraho ukumva biraryoshye cyangwa ukumva birabishye birabangama burya niyo waba uri umuhanzi wakenera ko abantu bakumenya ariko biragorana iyo utangiye kubona ko noneho hajemo n'ibyo kukumenyera ko hari ubuzima uba ukeneye ukavuga uti wenda ngiye gufata agafata ahangaha si byo nubwo ukabona hari uwasinze noneho ni wowe amenyerereyeho bituriye ureba uko uhaguruka ukagenda gusa tuvuge ko uba ugiye wishimye biravuna rero niyo mpamvu no kugira ngo ubihuze kandi ugume muri uwo mujyo bisaba ubundi bwenge papa Savani iki cyakubaje mu buzima kurenza ibindi byose ni ugupfa kwa mama bitunguranye bitunguranye ko icyo gihe nari njyanye n'umuntu twakoranaga ziriya nkuru zo mu itetero maze kwambara maze gushyira hamwe utwo turi bukoreshe nawe mubwiye ni hagarara hanze na kamera nze ngufate numva barampamagaye bati nta nubwo bambwiye ko apfuye bambwiye ati ararembye aho aragiye gupfa urumva ariko bakibikubwira ukumva amahoro arabuze ukajya uva hariya haruguru ukagara ukabaza se yigeze ataka mu gitondo batireka da none se hari ahantu anyweye ikintu hari aho akiriye nyine ntibizi nta n'ikintu umuntu avuganye uwo munsi wenda utanamuhamagaye nicyo kintu numva cyamubabaje byaragukundiye ubwo nyine iyo umuntu yagiye ngemba numva yagiye nyine kandi we yari umurokore se ubwo yari agiye mu ijuru ese niyo ari mu ijuru n'abo ba Yohani na ba Enoki na ba Mariya na Yezu urumva niko kwikonsora niko kwikonsora kwakundaga gusenga hari umundi yakuna muri ADEPR ubwo nicyo ubwo yagiye mu ijuru wowe ntabwo ugize umwadeperi papa Sava niki cyagushimishije kurenza ibindi byose mu buzima cyashimishije urumva nyine niyo mihindagurikire y'ubuzima nyine ariko ikiruta byose ni kimwe nakubwiye ushaka gukora ibintu byose pe ukabikora nta mukinnyi ukina neza wakubwira ati gucenga abantu icumi icyarimwe byarandyoheye ikintu cya mbere ni igitego ikintu cya mbere kiryoha mu mupira ni igitego ubwo ndavuga nko muri football wo wabibaza wese niyo ikipe yabo yaba yatsinze bitanu ku busa we akaba yacenze abantu akava mu izamu rya ruguru akaza akagera muri mu rubuga rw'amahina agahereza mugenzi we akaba ari we utsinda nawe arishima ariko nkeka ko akitsindiye nicyo gitego si byo buriya rero ikintu nakubwiye nahuye nacyo nkigera muri iki muri EPRM nkagirirwa amahirwe yo gukora poeme ya mbere muri kiye nkayikora nakira his excellency akanansabira akantu ko kunywa honorable mudidi nawe akakamba koko ikigi perezida akagusabiye se
Iyo ndabyibuka ko barabiganiriye narangije kuvuga poema arahamagara kumwe baguhamagara bagukoreye mu ntoki bankora mu ntoki bamubaza ati aba banyeshuri harya murabahemba ati oya bari abanyeshuri abanyeshuri ntibakora bahembwa ati n'umurebere agafanta baguye kandi igifanta ibifanta bampa ibifanta urumva yaba ari motivation kuko nk'ibindi byose warabibonye mu by'ukuri si byose ariko aho hantu abantu benshi baba babikeneye wa mwana witonda se yabashe kujya imbere y'abantu abasha kuvuga umuvugo birakunda n'ubundi ukuntu nteye nuko ubundi bambwira yuko nshobora kuba nsuzugura bambwira ko nsuzugura cyangwa se ndi umuntu bari aho nitegereza ntashaka kugira icyo mbivugaho ariko ubundi buryo mfite bikaba ari uko nyuma y'iyo sura mfite abantu bambonaho iyo bibaye ngombwa ko ari ijambo mfata imbere y'abantu cyangwa se ari ugukina imbere y'abantu mpinduka bitandukanye nicyo abantu benshi banambwira nyine ntabwo umuntu baba babonaga mbere baganiraga mbere kunyuraho atavuga ibintu byinshi ari uza kuboneka iyo ageze ku kabuga ntabwo biratandukanye nanjye mbyiziho bwa mbere ujya kuri stage wari umeze gute n'icyo utajya wibagirwa icyo gihe ntabwo stage nayibara rero bwa mbere ari uko nyina teatre cyangwa mvuga umuvugo nayibara turirimba mu mashuri ntuzi ko twaririmbaga kugira ngo baguhe amafaranga amanota cyangwa se ugakina kugira ngo baguhe amanota njye nkeka ko izo ubwo buryo ari bwo bwanatumye umuntu agira uko akerebuka niba ubikoze bwa mbere bakaguha atanu abandi bakabaza umwuko wenda bakabaha abiri ejo nanone ukavuga uti ndi kubwikiniraga komedi hari komedi kera twakinaga n'ubu zaragarutse kambara nk'imyenda myinshi cyangwa ukisiga ivu n'iki ibyo twakoraga ibyo twabikoraga tugira ngo baduhe amanota ntangira gutsinda noneho biri ku rwego rwo hejuru nza kugira amahirwe haza abantu bavaga Canada gutyo bo muri World Division barambwira bati ariko uburyo nk'umukino nari mfite twakinaga icyo gihe isi irikoreye barambwira ati uburyo wanditse umeze nk'uwitwa Romeo na Juliet ati w'umugabo wo mu Bwongereza uriya ni Shakespeare bati bimeze kimwe bavuga bati tuzakoherereza ibitabo ugenda ureba baranyohera bati ururimi wumva ni uko byazanagerageza nkanareba baranyoherereza ibitabo ndasoma ndareba bimeze bite nkagenda mpuza nyine noneho nyuma urumva twaje no kongera guhura nka 2004 noneho nari agiye muri kaminuza barabaye abadepite bazanye na Romeo Dallaire mu kwibuka jenoside yakorewe abatutsi ku nshuro ya 10 icyo gihe ninjye wari wa performinzemo nanone umuvugo tuza guhura rero tujyana kwibuka i Nyamata hahandi n'ubundi basanze cya gihe barambwira wateye imbere usigaye ugeze ku rwego rw'igihugu ariko na mbere yaho nkaba naraciye nkigera muri kiye nza gutsindira kuvuga umuvugo mu gihe His Excellency yari yadusuye ubukurikiyeho agaruka gutanga kugraduatinga aba mbere nabwo ngirirwa icyo cyizere urumva na 2004 nubwo bwari umwaka wa gatatu wikurikiranya 2002 2003 na 2004 niba ntabyibeshyemo nabwo urumva noneho hariya nuko urumva ntago aba ari ibihe byiza ngo ujye kubyirata ngo nagize ariko hari abantu benshi hari nk'abaperezida barenga nk'icumi cyangwa gutyo bavuga basi ubwo mbibashije ahangaha niho nari mfite ubwoba cyane ubwo mbibashije aha birimo nkubitana n'abo bantu nabo barambwira bati niwe ni wa wundi nuko bigenda bizamuka gutyo rero gukora performance imbere y'abakomeye gutyo abaperezida baturutse impande n'impande une experience uhakuye byanze kunze ikomeye cyane kuvuga mu ruhame nicyo utajya wibagirwa muri icyo gihe na si njye njyenyine n'abandi nkeka ko bibabaho ni ukuvuga mbere yo gukina
ubufite akantu kakoba biri bugende bite niyo mpamvu bavuga ko uwo muntu adakwiye kuba arimo kunyuranyurana mu bantu arimo ari buze gukinira akaba ari ahantu yitonze ariko bose ugiye aho ngaho ahantu baba bari inyuma mu marido muri kurisi ubona umwe agenda kuri n'abari abakomedi uzabarebe umwe aba yivugisha ajya hariya yivugisha ajya hari ukamira uwo mwuka ariko igiye matungutse kuri kukabuga kuri stage mpinduka uwundi ubuvuga uti ndabishobora oya ntabwo ari byo ubutekereza nako kantu kabamo kwakoba gusa kibera mu muntu kugiye gutanga ibintu kuya kubitanga neza ese niko biri bugende ako kantu kakaza grace ugize gutyo rero utungutse imbere aho ngaho hari umukuru w'igihugu w'u Rwanda birumvikana n'abandi n'abantu wa epfo na mereseze na ndabibuka icyo gihe bari benshi cyane kumva kumeze ute se na nyine nuwo nakokoba warakagize ukijya ku stage oya na mbere yuko ninjirayo akokoba ariko na situation ko yabaga imeze kiriya gihe 2004 wabaga ufite ubwoba ariko bampaye uyu mubyeyi Maria Yohani ari wenyine unshinzwe kugira ati wowe komera uko twakubonye uko umuvuga uba wawufashe biraba bimeze neza nta kibazo ariko ntago kabura ntazagira ukubeshya uri muzima uri normal nta bindi bintu wanyweye nta muntu n'umwe udashobora kujya kuri stage yibaza biri bugende biti ahubwo wowe ugiye kujyayo ugahume ukawusohora wose ubundi kajyayo hariya wowe bwa rugambo ugiye imbere y'abantu bakomeye byanze kuza oya babo ntabwo bari bakomeye wenda nko kukubwira ngo uri buze kuvuga bwa mbere imbere ya his excellence yego kandi ni hatoya muri iki ntago bingana no kujya muri ya stade yuzuye kuko bariya nta nubwo bumva ururimi rwanjye mvuga no kubasemurira ariko noneho bakubwira bati ni inshuro ya mbere ugiye kuvuga imbere y'umukuru w'igihugu ni inshuro ya mbere urakorora se wigenzura nyine nawe ugiye kuba mikoro urabanza ugakorora oya nuko kwishyiramo iyo ntuza ukamira umwuka ukawumiriza ukawumira wose wamara kumira ukawurekurira rimwe umubiri ugahita uruhuka nawo ubundi rwose ukagenda mu gihe hari abandi bo rero bitandukanye mbere aba nta kibazo afite ahubwo yagera hariya kuri stage ibi bitubaho ntabwo wavuga ngo ndukomeye nduworoheje ndumuhanzi w'umuhanga niki ako kantu karahaba ntaho wigeze kugira se ukumva wowe birakunaniye neza oya ntaho ubwo bwoba sindabugira rwose nk'utuye dusketch cyangwa imikino wigeze wakoze ukavuga uti bino bintu bizantunga ugatangiye kugira icyizere ari umukino nk'uwo witwa isi irikoreye n'ubundi wari ushingiye ku mateka yacu n'ukuntu abantu bakubaka bigakunda urumva ntutangira dutangirira muri segiteri ya Ririma tuza kugera muri komine niba ari ku byabyiki tuba tugera mu nta ariko nibyo tuza kugera kuri perefegitura yari ikibi Masaka yacu biza kugera ku rwego rw'igihugu urumva nk'uwo nguwo mpita nkwibuka ubundi ni nyumaho nka 2005-2006 mu marushanwa ahuzaga ibiyaga ama universite yo mu biyaga bigari aho buri gihugu cyazanaga ama universite abiri abiri noneho bakazana ikinamico abandi bakazana habaga ikinamico imbyino ibintu bitandukanye mu Rwanda ho abashoboraga bose bajyagayo urumva rero nagiye gukinayo hariya ihuye Butare muri tukiyita muri Niri habaga abantu bita babiri habagamo abitwa abakonari hakabamo n'abitwa abadoge imbwa n'abakonari gutyo habagamo bamwe bagendaga bakaba bari hejuru barafashe akantu kabo hejuru barebaga bashinzwe ni nka kritike bavuga bati ibyo bintu birabishye n'ibiveho utabazanaho ibintu nyine babona nabirimo hakaba n'abandi babasaba bicaye imbere mu ntebe ngo z'imbere bari kwanariza gusa ubuhanga bw'uwo muntu kubwira inkuru yanjye yabaye icyo gihe agiyeyo mbabwira yuko ndi bukine ikinamico y'umuntu umwe hari ikinamico yari bukurikireho barambwira bati ikinamico y'umuntu umwe rero
turumva nubundi nta mpamvu yo gufungura marido kandi hari yindi iri bukurikireho babe bayitegura inyuma nawe akinira imbere y'irido urabona ko mbere y'irido ubwo ni mbere cyangwa ni inyuma ya inyuma y'irido mbese irido ifunze haba hari nka metero imwe wenda n'igice kuri iriya podium ya hariya njye nayo ikini inyuma y'iki yirito cyane ko nta nibindi nari mfite nta ma effect nta matara ngo ndashyiraho cyangwa ibindi byiki ndavuga ariko nyine ku mutima nkibaza kuki bashyize inyuma yirito batsuzuguye nyine mu mutima kakaza ariko naye nkavuga ntigiye nayihereye sha reka tuze tubonane iyo yitwaga kuki navuye ibutare abantu bazi kuki nkuko uvuga papa Sava bari bazi kuki kuko yabaye ya mbere noneho n'umukinnyi bahembaga ikinamico yabaye ya mbere mu biyaga bigari n'umukinnyi wabaye wa mbere urumva ibyo bihembo byanjye byose byaje ari ibyanjye ariko ikirushije ibindi akaba ari abo bantu bo hejuru batangiye bavuga tunareshyaga nka gutya umuntu w'akantu k'umuntu umwe ngo isaha yose wayaderwe noneho ntangira kuvuga batangira kubona biraza ab'imbere batangira kujya bakoma amashyi bakagera aho bagahagarika ab'inyuma nabo bakabona ndakoze bakaba bavuze bati kuki nyine yari ifite uko yubatse nayo ku buryo bashobora kuyikiriza aba ku buryo abantu benshi bo muri icyo gihe bari bazi bamwe yuko nizi Butare abantu benshi b'Butare bazi ko nahize ariko ni ukubera ko nagiyeyo 2005 2006 2007 kandi hose nsinda yego zose sinazibayemo uwa mbere urumva iyo utsinze rimwe burya kugira ngo ubwa kabiri ariho bahitamo bibi bindi ariko nta wantwaraga icy'umukinnyi mwiza ngira amahirwe nayo navuyeyo urumva uje ufite mu biyaga bigari kamemuje ufite igikombe cy'umukinnyi mwiza ni ikinamico yawe yabaye nziza baranyafisha hariya muri kiye bampa nyine yo special thanks hariya kuri ahantu uza bamanika amatangazo kera bati umuntu arahambaye urumva ariko ntibyari ibya mbere urumva nari na kiriya abayobozi rimwe kabiri gatatu noneho uranagiye n'ahandi uje ari ukuntu bimeze ari n'ukuntu icyo gihe twapinganaga sinzi niba ubyibuka utiga nk'aha ukaba udasobanutse utarimo kwiga sayanse ukaba utari papa Sava waje kurangiza muri kiye uza no kuba umwarimu ariko uza gufata icyemezo gikomeye icyo kintu nanjye nakibajijeho uvuga uti nsezeye ubwarimu ngiye kujya mu buhanzi icyo cyemezo cyaje gute icyemezo gishobora kuba cyarazanywe n'ibintu nka bine by'inkurikirane ubundi mvuye urumva igihe cyacu bavuga kwiga sayansi ukumva ni ibintu birenze bihambaye kandi byari birenze kiriya gihe tuvuge ngo ntibyari birenze nyine turagenda iyo umuntu yakubazaga wumva kuzatwara icyogajuru uzatwara indege barazitwara ubu ndabazi ahubwo ndabasuhuje ba Kayitare ba Siriro bande ahandi ukaba umuntu ukomeye ba Fandisitera bande ba Dogiteri Gasto twaririmbanaga babirimo ariko ngeze bamwe ni abavuzi nk'uko twabyifuzaga abandi ni abasirikare bakomeye abandi batwara indege wenda barimo rwose ntabwo ari ibintu bihambaye kandi bamwe abo bose mvuze twiganyiririmo noneho ngeze maze kuzamuka muri iyo ntera n'abo bantu turi guhura bagahita bagufata uri uwaho ngaho bakaguhuza n'umuntu wo mu Bwongereza ntangira kwiyumva ukunde kuntu numva atari aho nakagombye kuba ndi naragiye harahandi za bicumbi gutyo bigishaga indimi n'iki byose ndavuga ariko ntacyo kankora uko ashoboye ningera kaminuza ngiye nzigira indimi numvaga bishoboka ntangiye rero umwaka wa mbere mbyatsi abavuga bati oya ntabwo waba urangije muri sayansi ngo ujye kwiga indimi keretse utsinzwe ibyo byari byemewe utsinzwe ariko ufite ya manota atuma usibira ubwo ushaka gusibira ukajya mu cyo ushaka ndareba ariko ubu ubuse njya muri kiye ngiye mvuga ngo narasibiye njyewe reka ntago ndabyanga ntago nasibira njyewe noneho mba nkoze nuko kwakira umukuru w'igihugu kakantu kakanguma ariko se nkavuga se ubwo nibabaririza wa muntu bakavuga ngo byaranze arasibira hari n'abarimu nawe ifite bakaba bambwira bati rero ibyo bintu
ibyo bintu ntago ari byo bazana muri science hano arabarimo twari dufite bakomoka hanze francophone akajya bikubwira gutyo hano nukwicaruka abasiriyasi ubundi uburi hehe abajye ku buryo nyine usabwa kwatendinga kandi twari bake cyane noneho ndavugane ntago nanasibira sinzanasibira hatumwe wavuze gutya atazavuga ati ha bo narabivugaga noneho ndavugane reka nkomeze ndangije njya kwigisha mu kujya kwigisha nza gushaka rero kujya kwiga MDD music dance na drama nda prayinga birakunda ariko nanone nyuma nkaho nakabaye nkugenda baravuga bati se background sanga nyine ni biochemie ni biochemie bira byanze rero bitangira gutekereza kwinshi ibintu ngomba kubibamo nabonye ko ari ibyanjye niba ari abantu nakeshereje ibirori baravuga bati kuki ukunda kubura niba ari abakeneye amazina y'inka cyangwa se ibyivugo cyangwa abo gukorera imivugo ibiki no kuri radiyo bagutumira ukavuga uti oya ndi gutegura ndi gukosora sinzaboneka ngezeho rero ni oya 2009 ndavuga ni ngiye muri ibi bintu by'ubuhanzi gusa mbijyamo ndatangira icyo gihe ariko nari mfite background yuko natangiye za Sekaganda ndi mu murage hamwe na kinyi nitwa Mvumbuko ndi mu bukwe byari bitangiye kugenda nkavuga byanze kunze ntago nzaburara ariko reka ndebe mba ntangiye no kuri radio DC mu gitaramo ndavuga okay birimo biraza burani naho nakoreye ibihangano byinshi noneho bigeze 2010 tuza kuza guhindura urumva njye nawe narize muri system francophone wenda muri kaminuza ika francophone ariko mwarimu wese uje ari uw'icyongereza ukiga yaba ari uw'igifaransa ugasanga urangije nka biologie wizemo mu gifaransa inshuro 20 mu cyongereza inshuro 5 cyangwa 6 gutyo ariko mu kwigisha muri fawe nari mu gifaransa ndavuga rero ubwo ndasubika nsubitse bigeze 2010 hazo system anglophone urabyibuka ndavugana none umuntu wize ntago nasubika gutya ngo singe no kwiyadabuta mpita mfata gahunda asubira kugira gute kwigisha kugira ngo ngira adabutasiyo noneho mu kwigisha mu cyongereza gusa ndagenda ndabikora ariko ka kantu kagumya kunshima urumva inshuti friends ikaza igihe cyo kuba najya gukina nkabura bagasubika wenda igihe cyo mbonekeye cya weekend hakaba hari n'ubukwe kambwira batariko nubwo utabyitaho ariko ibi bintu niba warabibayemo wa mbere mu gihugu inshuro nyinshi wakagombye kuba ari byo ushyiraho umutima nyuma rero nza gusezera no kuri radio DC ngo hari ibyo tutari twumvikanye mu kiganiro nakoragamo cyane ko byari ubukoranabushake nyine hanyuma nza gutekereza ndavuga ubundi ndimo kwinjiza iki cyantunga iwacu ko atari i Kigali cyatuma ncumbika cyatuma ndya hanyuma nkinjira muri bya bintu byanjye ngiye mvuga ngo ngiye kureba iyo bweza ninsanga bwararumbye nuko ninsanga bwera nkomeze mbivuganaho icyo gihe bihurira na yuko na seburi koko yarishe tubiganiraho na bosi wanjye Wilson Misako mubwira n'ibindi ntekerezo ariko icyo gihe baka ni ariko si nicyo gihera radio DC hari ukuntu yari arimo yongera abakozi baranampamagara bati noneho waza biriya wakoraga tukaguha igihe kinini aho kugira ngo bibe ku wa mbere no ku wa kane mu gitaramo gusa nabyo ubwo urumva mbona ni akandi kazi ndanandika banambwira yuko bigomba kugenda gutyo harya ubwo kuba nyibuzemo hari icyo ariko n'ubuzima ntawe mbiyisha noneho nk'igihe nakagiye gutangira rwose bureka nkubwire yuko ari na story ikaze cyane irakaze kandi ntago nayibarenganyiriza nanjye ntago bayindenganyiriza nagiye gusezera nanditse ibaru isezera akarere ka Gasabo ko nsezeye kwigisha batari ko se wabitekerejeho urumva nta kibazo abandi bakabuze bari no kudepoza za cyangwa ngo baturutse aha uragafite uragiye ndagiye ariko icyiza ni uko ngiye mu buryo bwiza sintorotse
bati yego nta kibazo abandi bamwe ku Rwanda batari ko ubwo nti wasaza hari ndabuze ibya neza umundi niba nasaze muragira ngo njye gusarira abanyeshuri nubwo akabaye urumva nyuma y'iminsi ibiri hano narinzi ko ngomba gutangira gukora ukwezi bambwiye yuko bafashe hejuru bemeje ko afasha abantu benshi njye nabantegereje amezi atandatu ndumvara amezi atandatu ndabwira ati oya wamaze gusezera nari nasezeye ariko gusezera ari izindi opportunity nari mfite aho ntago byari kuba bindeye ikibazo twari dutangiye umurage igice cya kabiri ubukwe nari meze neza hanyuma na seburi koko yenda gutangira ntacyo numvaga biri buntwaro ariko nibibura kugutusha ahabwira oya nimuzambare niba ari ugutekereza ayo mana nimuzambare yego ndavuga rero ngiye gukora seburi koko ibiraje mbona umwanya nyijyamo yose mbangeze mu ndamutsa ndakora nkora uwo murage nkora mu bukwe nikoresheje birakunda pe kugeza ubwo bigeze 2018 nko mu kwa munani ntangira papa saba nayo irakunda irakunda ndetse cyane tugiye tuza kugera mu gihe cya covid hariho uvuga uti noneho bya bintu byose twakinaga ko bisa nkaho bigize tuza kubona yindi proje turutse mu mbuto yifatanya nyine na zacu yitwaga aho nakinaga nitwa Silver ejo sikera ndavuga ni nta kibazo bya bintu noneho ntago umuntu agiye guseba nuko nguko ubuzima bume niburebure ntago ushaka kubutondagura ubuzima bw'ubuhanzi bwanjye niburebure Grace ni burebure hari ibihangano wajye gutuzanira mbere yuko winjira muri bino bintu byose utudyo twabaga turyoshye harimo aho utonganya imana n'utundi dutanduka abantu barabyibuka byo byaherereye ntabwo wabonye byinjiza oya kwinjiza kwabyo byinjizaga ikisa amafaranga byinjizaga muri morale ariko mu mafaranga ntago byinjizaga ahubwo byarayatwara byahereye he ntaho byahereye n'ubu biracyahari n'ibindi ndabyandika ariko ntibikiri muri buriya buryo no kuvuga ashaka kubikora biri live nkuko nayo nabitangiye covid itaraza ugiye kuri youtube icyo ntange warebaho yitwa ngo nawe byakubaho none se ndimbwa waduhe nkukura ko ngako none se ndimbwa cyangwa none se ndimbwa ni ukuvuga ngo ni uburyo niba nabyita ni nka izo twita spoken word ni igihangano ndacyubatse ariko nacyubatse ngomba kugikinira imbere y'abantu noneho nari nateruraga ukuntu mbo reka nze mbikubwire sinzi ariko ni kirekire ndareba ko gikunda kuri uwo munsi ubwo nari nazindutse nageze iwacu ku gicamunsi erega ni kure cyane si ukugenda uko wiboneye ubwo nyitunguka bose bakoma mu mashyi baturiya turamuzi uramuzi iyo yinikije arimo kuvuga inka ubwo ibirori byari biri aho ngaho bati ni wowe uri buze kuririmba nanjye ntahita nterura ni yebagore beza hano yehe bose bahita bareba bakumva ijwi ryanjye bati uyu ntasanzwe uko nikirinye indirimbo bakajya banyikiriza nabaye igitangaza bati ni mwene ngarukiye bati ni mwene Bernadetta uyu nguyu abi Kigali uyu nguyu yarakize afite amataje ntawe utamuririmba bose baramuzi bakagerekeranya bimwe n'ibindi ariko buza kugoroba inyoni nziza zaba masandi n'inuma ziguguza ziza gutera indirimbo nanjye nibwo nari mfashe umuhanda si icyuma ndacyatsa ko ngubitamo vitensi ngarura iyindi ngera ku muhanda nahasanze umukobwa ugiye kumutaka wakwiriza umunsi ugafata imitaga ugira ukimuririmba hasi ari nk'igitunguru kimwe nyine cy'ibijumba utamugereranya na puwaro hanyuma mu nda ni zeru nk'uwahimbye gitari imwe yasesha ukuntu yazana ibiri imbere ukagira ngo hari n'udutemeri bagiye bomeka aho yakubitamo imyenda ni ikizubazuba iminwa yari yayisize
ubona neza itukura yakurora yo maso arimo yaguterekera ukavuga uti ndapfuye yega mwene w'abantu ati mwantwara mubaza wagiye ati nange ndagana Kigali hee turatsa nari mbonye umwiza ugenda nyicaye impande dore ko hano hasi hari hakasukuntu hari utunyenyeretsa wagira ngo ni mirongo bacishije irati kera bacyandika kuri wawe twaje tuganira nkumva biraryoshye ngo tujye gukata twinjira Kigali ndakomeza Kimironko ati nangira n'urwo rugendo yambwiye zazindiro cyangwa zazubara sibyo sinabyumvaga nta mwanya nari mfite nuko turagenda ngo tuzamuke tukigera ku Kinamba ntumbaza uwabyise sinzi icya mbere n'icya kabiri aho ubuvuye atangira gutsikimba mbona amarira aramanuka ngo tuzamuke twenda kwegera polisi atangira no gusakuza nubanza harahahamutse nange ubwo ngubwo hari ibitaro hafi modoka ndavunura ninjiramo imbere aho ngaho tugitangira ku marembo atamfashe ku ngufu ibinashyiramo atarasunika atangira gutubwonko batuye umuntu ntakiri muzima ubwo bahamagaza abagenza cyaha n'abashinja cyaha ntago nari nzi kubatandukanya bati bite wa mugabo we ni ngenda arengana cyane bazana iby'amapingo ntangana ngira icyo muntwara ariko niko byari kugenda batangira gukora dosiye nkakana ibintu byose bati tubwire neza uko iyi minwa yishushanyije aha tubona itukura byaje kugenda bite madamu yari yaje kuko aje kunsanga asanga aho hantu hose ntiwamenye uwansomye n'igihe yansomba kuriya sinumvishe bisosera sinzi uko byaje ntangira gutitira bati ejo n'urukiko ndi bakakumanura se madamu yarandebaga akavuga ati wangegera we akantu kagishumba rubanda baranshungera baranshungera nago byatinza kanyundo baragahonda batubwo no kumanuka horaga ntekereza niki nacumuye mana nyakazi nkareba hirya nkareba hino n'ibiryo bagaburaga nkumva ntabishaka kandi bakandi bati bisa ntitubyirira ibyo bizakushiramo ubwo nagarutse kuburana nanjye barankatira haciye iminsi numva umugore arahamagaza ati wa mugabo mwatwaye nkeneye divorce tuburaburana nayo batabana madamu batware bankatira gatanyu batakona ko sakawe kazatunga umwana urwaye mu bitaro yabyariye muri koma akaba akeneye igikoma sikaye ndi zero hirwaga nigunze nkabaza imana n'isi icyo nigeze ncumura iyo minwa ntarakozeho sinzi uwambonye atariko rero ubu ngubu u Rwanda rwateye imbere bazanye aho bapima amasano y'amaraso n'amasano y'amaraso batusobanukirwe niba uwo wavutse akavukira muri koma ari uwawe urubanza bararutangira bahamagaje umwari waravuye muri koma yumvishe ko ari urubanza ahise ahunga aragurisha agatanyu bari baramuhaye abana rambuka ruteme ikirere aragenda naraburanaga nkiburanya ibimenyetso ngo bijye kuza bate yewe Graciane umwana si uwawe ati nisuzuma rindi twakoze ku myanya ndangagitsina n'ibindi twumvishe umugore yigamba muri bane yabyaye nta n'umwe wawuri uwo niwe nzica mbere aho n'umwe wanjye urimo mu bana bane gore w'isezerano wavukiye muri koma barandekuye akabazo nkabwira umuntu ampa amafaranga bati yagiye i Burayi nindamukurikirayo ibyangombwa ndabishaka nta waruzi umugambi wanjye ninzamusangayo kandi uwo nzamwe nyiruruka indege nisatsa ibyangombwa sinari nzaho nabitaye aho namuhoyega bagiraga bati niba ntabyo ufite bampambira amaboko banyura izi ndege bati vuba mu Rwanda amasaha 24 hako nyagasani kuki bizunguruka buri gihe bikangarukaho kibizunguruka
Namanuka mu Rwanda bambonye bati kuki wagiye gukora ibyo byose wumvaga ishema ririye uri kwihesha uduhesha ni mumi byo kurya namwe urubyababaho nzwamaye bitana ati manuka aho ngaho hafi mu kajagari ufata amata wenda n'agakeke ibindi bizaza agakeke ndi kurara mu gihuru umeze nk'igihunyira ndahora mpungetwa naramanutse aho nari nicaho ku muhanda ndimo gufata agafanta ndimo kurisha icyo gihe wijiga no wishiga wenda gifate mu nda bitanu bizamara ukwezi cyangwa se arabiri sinzi uko nagiye kubona mbona wa mukobwa wari warahunze avuze ko namuteye inda arakaraga amabuno amanuka mpita nsanze ibyo mbonye mwiruka nkakinkubita amaso nawe ariruka nka muri izo nzira zose mvuga nti nimumufate abandi bati ntiyishyuye dore atumeneye ibintu nagiye ninjiraho mukurikiye nsanga afashe icyuma agira ngo akitere nanjye ndakimwaka kinkatagura intoki abahuruye baraza n'ab'umutekano bamfata bambwira bati turakujyana urashaka kwica umuntu cyari usigaranye icyuma ni nago mudusigana nanjye mba ndamucakiye ibintu bibi ntambara bati bite wa mugabo we ngo nari nsanzwe nzi nzwiba mbabwira ibyanjye bati wowe tuza nuhari ugiye kureba wakuririye imitungo n'ibibazo byose wagize u Rwanda rurashakisha isi yabaye umudugudu nawe turamuzanye mu kanya uramubona banjyana ku kibuga ngo njye kumwakira agitunguka ngo njye kumusumira nabo baransumira bataho ngaho ntago ku kavuyo kahaba umutima urandya urongera urandya avuga ibi ni ibiki kuki ari njye bibaho numva nenda kwinyara nibwo nahise nkanguka nkanguka nsanga sininyariye ndangije nsanga bya bintu ntago nyine byari byo byari inzozi nose ubwo ndimbwa se ntago ndimbwa nawe byakubaho gracie man kuri igihangano gikomeye uzi ko nagiye muri mudu urumva ibi hano turabiganira hari indi mpamvu kukubwira yuko ari isaha ni ukuvuga hano tugikoze nk'iminota nk'irindwi umunani urumva mu isaha rero ushyiramo za jare zose nakubwiraga kwa kuririmba ntabwo ndirimba abagore beza agace kamwe umuvugo niba ngomba kugira aho nkuvuga hakaba hari niba ari mu mujyi ngeze ngomba kurapa nkashyiramo uko kurapa nyine ku buryo nyine ucyubaka kikaba ari igihangano icyo gihe rero nakoze nka bitanu ngira ngo nese urumva n'amafaranga niba byoroshye niba wishyuye abafigira wenda miliyoni nta kiraza cyayagaruza heza niba ari ibintu bikurimo ubuhanzi ni nk'ikiyobyabwenge ni ibintu bigufata bikaza ariko se ni bangahe se nagiye gupafomingira uteretute cyangwa ukunda nde cyangwa imana mu rubanza ariko ni ibintu byamfashije abantu baramenya bakakumenya nubwo ntacyo winjije amahame atatu ugenderaho mu buzima adashaka guhindura ikintu cya mbere ngewe icya mbere ni ukubana neza n'abantu uko mbishoboye nicyo kimwe ni ugukora cyane kandi byiza n'ibyo bintu kubana neza uko ubishoboye gukora cyane kandi byiza papa sava twishimiye kubana nawe muri kino kiganiro n'iby'agaciro gakomeye cyane ndakeka ko n'umuntu wese wabonye kino kiganiro warebye kino kiganiro akuyemo byinshi birimo n'amasomo akomeye mwakoze cyane kubana natwe na murakoze.